Dangerous on music. Reka mbaganirire muri uyu rukundo yose nyibabarire. Please ni munyemerere, ndabasaba gutega amatwi mumbabarire. Nibaze nakunze umukobwa, kobwa mbwiza ukuri yuko asanzwe yicumuza. Gusa umutima uramwifuza, nubaho ndi ntamubona hafi nagutuza. Reka mbabwire kunateye, kunateye wagira ngo ni Nicki Minaj. Nanagwana maji maji, nanahita njoyi ninga karate na tai chi. Ahantu twahuriye, ahantu twahuriye nibyo yankoreye. Ukuntu yanyemeje, ukuntu yanyemeje namuhatirije. Ndabyibuka neza one day, icyo gihe nari nsohotse muri stade. Ndavuga ngo ubwo dusoje gukina volleyball, reka njye ninyurire mu mikina. Niko kumubona street kihagarariye, tugihuza amaso indoro y'ibiramuruye. Anyicira akajisho ahita yimanukira, nanjye ntagutinzamo ndamukurikira. Tugeze hepfo ankururira mu nguni, ntaravuga bapfutse umunwa w'akabuni. Ati humura icyo ukeneye ndakizi, akazi kanjye ni ugufata neza ipisi. Kandi nari niviriye muri sipolo, niko guhura n'umubeyibuli holo. Bad girl nsunikira muri gelo, mbonye ariseriye nkuramo ingofero. That night nariraye mu gishanga, bavumbuye ku mwana afite ibanga. Uburyohe bwe n'ahandi nabusanga, na n'ubu ndapfukamye ndi gusenga. Ngo icyama bikarangira mutsindiye, Imana imfashije ibi bintu nkabona bimiriye. Nahita mwigarurira wese, namumenyera buri kimwe ashaka cyose. Ntari bintu ubwo yambwije ukuri kose, ukuri kose kunakora akazi kose. Ambwira imyaka yose amaze mu Bulaya, anambwira ukuntu Bulaya ari bubaya. Ati nakuze muri life iteye ubwoba, nakuze nta n'umuntu wifuza kundeba. Baba mumbazi ntaziseme waza untera, ikindi kandi nta n'ikintu waza umbwira. Ati burya njye kindajisha ingani money, ibintu bya sheri na shushu samahani. Imana yamaye gucuruza ntaranguye, ndumirwana wati ko mbona bigutunguye. Bwarakeye mu gitondo ati mpesa, nizere ko nakunejeje uranyishyura neza. Nshaka gusubira street njye guhiga, gabanya imitoma yawe ntago nkunda izo mvuga. Bagabo bose baba bakeneye isambusa, baba bakeneye indaya zo kwambura ubusa. Nanjye sinjye ntago mbikora mbikunze, ariko byubahwe kuko ubu nibyo bintunze. Spell Saint ibwami, vuniga iyo ugami. Munyarwanda kiroso we merit.